nitwa Mugisha Aliane mfite imyaka 19 ndi umunyonzi mu mujyi wa Kigali mvuka mu karere ka Nyarugenge njye mukobwa njyenyine mu mujyi wa Kigali mbana na mama wenyine tubana turi babiri mu nzu mfite umubyeyi ni umuzungu zaye mu mujyi wa Kigali nawe nari najya kuba umunyonzi narigaga turoza ibintu bijyanye n'amabiswi n'itabi itabi rino ry'amafeji ubuzima bwo gucuruza agataro mwirihira minerivari gakora noneho hari ukuntu nk'umunyonzi yazaga aje kugura nk'itabi aje kugura n'iyo biswi agaparika igare nkaba ndarifashe ngo ndimo ndarya munyenga nkagira amahirwe nkaba mbonye n'umugenzi nkaba ndamutwaye numva gutwara nta kibazo ngo nkumva nyine kubikora nkumva ari nk'iryanjye nanjye nabikora ndavuga reka ncuruze nimbona amafaranga nzagura igare ndihe umunyonzi azajya arintwarira ndakora mbika ibihumbi senkani ngura ibyanjye ndishyira mu muhanda njye ndyitwarira maze nk'amezi atandatu bararyiba subira mu rugo ndicara ndatuza kiri ubwenge ku gihe ndenekereza ikindi kintu nakora numva nta kindi kintu nakora ngo kinyure nk'akazi nari nsanzwe nkora ndaza nkazajya ndoba nkaverisa n'ubundi nk'uko natangiye kubw'amahirwe mbona n'uwo mugabo watwaraga igare nawe we yatwaraga igare rya vitenge aranyibwira ngo yitwa Michel Kamanzi mbwira yuko yamfasha kugura irindi gare akamfasha no kuba nakiteza imbere nanjye nkajya mu ikipe y'igihugu arabinkorera ama igare nditoza akabona ari aho ndimo ndagira aba arambwiye ngo yamboneye ikipe nagenda nanjye nkabakinamo mfite intego y'uko hahandi abandi bagera bakaba ba mbere nanjye nakuzana n'uwo mwanya mwiza kamemba ibihembo bishimishije nziteza imbere mpeshe ishema abakobwa na bagenzi banjye n'ikipe n'abadufasha uburyo nuzajya nyine ndeba undi mukobwa yabireba bikamushimisha kumva ko nta kidashoboka mu buzima.